Gabasiki Comedy. Ibintu biragenda. Ibintu biragenda se, biragenda rero, ntabwo ari ibirema. Rero nawe kiruka nawe. Sinzi impamvu noneho utinyoshe. Ikize nawe. Ukimura kubaza akabanza kumu. Ndakubaza piki nawe. Umujinya ugira ngo inkoko irariye udashira ntibwoko. Raje. Sinzi ko inkoko nyine ntabwo irariye ari igira umushangu gutyo. Sinzi impamvu noneho umeze gutyo. Aho uri kubaza. Kubaza ngo Aho muze. uri kubaza ubusa. Ariko terareka nze nkubaze, hari ikintu bijya bicanga nkareba nkibaza. Nk'ubu ngubu uramutse ugize nk'ikibazo cyangwa ukabona nk'umuntu afite ikibazo, buriya wowe wumva wabigenza ute? Ukamubona wenda ariko ubu asa nkaho yahondobeye, ubundi wowe urareba ukavuga ati wabigenza gute ubundi? Rero kabasiki ntabyuze ko wenda namuha ubufasha, ntabwo byaba byoroshye, kuko n'ubundi muri Matayo umutwe wa 700 haranditse ngo Imana ifasha uwifashije, kandi n'ubundi wumva y'ubundi yaba atifashije sinamumarira. Buriya rero ntangire gutya ninyure hariya hepfo nkubitane n'ibisambo, nkikubitana nabyo ndangije mpita mvuga ati ibi bisambo ntaki. N'ubundi nari ngatangaye. Mbwira ye, mbwira, ndi kumva. Nk'ubu ngubu. Ingingo nyamukuru niyo ntegereje kumva. Ari nyine nyine. Nyine nyine. Ingingo ya mukuru. Undi so wavuze. Cisha cyangwa ubyire cyangwa se ugende igende nk'ubu ngubu. Mbwira cyangwa ugende. Ndakagende mboshye hari ibintu mva nzagenda kuko uko mucika nk'ubu ngubu uhuye nk'umuntu akagenda yagusaba nk'ubufasha, wenda kumufasha wundi. Ndi kubyumva, nabyumvise. Wabigenza ute? Wamufasha, wamusimbukana? Uhuye n'umuntu ari nkawe nagusimbuka. Buri kijye wasimukana. Ariko hari undi nashobora kumufasha, we nagusimbuka. Nyine wamufasha. Utaranabimbwira. Mu buhe buryo? Nibwo nshaka nyine ko. Ubuhe buryo? Bw'ibumoso gusimbukana nako. Bw'ibumoso. Eh. Sha, ibumoso koko. Njye wasimbuka ariko ntiwamusimbukana. Aterwa n'ubufasha ari kuza. Fasha, ariko njyewe rero waranyobeye. Nakuyobeye se? Nakuyobeye gute? Gutyo kunyobera nyine ngo wamaza kuki turi gushyiramo amarangamutima? Kandi mu Umutima gameze gate nyine? Sunika ngo Imana urayizi? Hana ndayizi. Urayizi se bwahe? Ndayizi nyine. Uyizi ese? Si uri kuyivuga se? Oya, ntayivuze, kandi uvuze ngo urayizi. Ndayizi. Kuki urayumvisha? Ntabwo uyizi, kuki urayumvisha? Ndayumvisha nyine n'Imana. Urayizi. Uzi Imana se? Wahe wanze kuyizi. Ndayizi nyine. None se ubayeho ku bwayo cyangwa ubayeho ku bw'Imana? Subiza icyo cyo kigutsinda. Mbayeho ku bw'Imana, simbayeho ku bwawe. Njye nanjye yose njye kubayeho ku bwanjye nyine wafasha. Undi wowe nabaho ku bwawe. Imana igiye gufasha niyo ntabwo ishyiramo amarangamutima uvuge ngo ngende afasha ngo tabura ngo ndamufasha ngo ndafasha undi wa irabafasha. Wowe kugufasha ahubwo nakuvuna. Ushoboye bwo wamvuna, birumvikane. Avuga ngo igiti kigwira uhari, ushoboye wamvuna, kandi ndabizi wowe ntiwandenza ibiti. Nakurenza amavigo. Izina ryo mu Ngiye kubona mbona, ariko n'ubundi rero nsanzwe mbizi, cyari gifite mu maso, ariko niba aricyo nawubwiye uragifite mu mifuka, kinkubise 5 ashaka ku Banyarwanda 5 kirabiguha igisambo, inoti ya 5 kiramereye. Ibyo ndavuga ngo Imana ukabunga yuko Imana yayitetse. Ukayimbiha ubukwiye none ubushomeri nari ndiho, nanjye nari shomeye bya bindi byo ku rwego rwo hejuru. Nuko uba ubonye 5. 5 n'indazi kuyigura byari byakomeye. Ariko wasanga isi yarahindutse, bisigaye bigutanga amafaranga. Ubu bisigaye biremera abantu da igisambo gisigaye ari abana beza bagira, ahubwo abantu, ahubwo urebye n'igihe gisambo abantu batiba ngo nirwo bisambo ubundi, kuko none wese ngiye ko nta kintu nagihaye. Nanjye ko ngiye ko niba ngo nanjye ndicyo. Ubwo nawe wasanga uri amata. Atari reka reka, noneho niyo mendero ufite yo kubaza ngo mbese umuntu. Gufasha umuntu usanze mu bibazo, ngo wagira ute, ngo wamufasha? Rero n'ibyo ngibyo nagira ngo nkwibarize wowe. Ubwo ngubwo bivuze ngo uramutse ubonye umuntu afite ikibazo, ubwo waheri nta kintu wamufasha? Reka data we, gufasha ikimufasha, Imana ifasha uwifashije. Ko nk'ibyo nakubwiye se hari kumufasha mwe, kandi wumva yaba atifashije? Arya Imana byaragucanze mwa. Nakucanga wese n'ubwa mbere wakumva iryo jambo ngo Imana ifasha uwifashije. Ifasha uwifashije, ariko ni Imana, ntabwo ari muntu. Wese. Hari ibintu tugomba gutandukanya. Imana nawe ni imihanda ibiri idasa, ni umwe ukase gutya, byose ubundi ni ahantu izahurira iyo mihanda. Ishobora guhurira Shirongi. Uretse bavuze ngo ni Imana, nanjye ndi ngewe, niko uvuze. Nimba nibeshye, Imana uribuka ko yaturemye, noneho n'ikirenzeho ikaturema mu ishusho ryayo. Uretse wenda ko tudasa nkayo, ariko dukora nkayo. Yakuremye mu ishusho yayo, ariko ntabwo yakuremye nkaho nawe uri Imana. Yakuremye mu ishusho, ntabwo uri yo. Ubwo ni ibintu bibiri: uri ishusho, we ntabwo uri Imana. Ndengeye ni amakuru wowe. Bityo. Mbwira, wabigenza ute? Iki? Umuntu agufasha, agusabye ubufasha. Nakubwiye ngo abo ari wowe ntabwo naguha. Wewe buriya Imana nuko Imana yaremye abantu, bamwe baha ubwenge, abandi babubima pe. Bamwe yabahaye ubwenge, abandi baha ubujiji, abandi baha ubugoryi. Naho wowe byose havuyemo ubwenge, ibindi byose abikurundiyeho. Ahubwo ari ikirema nagifasha. Niyo mpamvu ngo Ikirema nagifasha, ariko ibaze nkawe ureshya gutya. Hari Ureba, buriya ibirema biratandukanye. Ushobora kuba afite amaboko n'amaguru, kumva Uranayafite wowe. ufite imbaraga, uri kumva ufite ikirema muri rusange. Ese uri ikirema? Sinakubwiye ubufasha, wowe we nakubwiye ubufashe. Nakubwiye ngo sinagufasha. Njye nanjye nabyifashe kutafasha, ariko njye bitewe nyine n'ukuntu nyine njye nagufasha ubundi, reka ndasekunda, njye Ese nagufasha. ubundi ibintu wari uri kumbaza ni ibyo? Genda hicwe n'ivumbi. Ati nyine birumvikana, niyo mpamvu rero ugomba gukora bitandukanye, ugomba gutandukana. Kumva rero kugufasha yewe bikubiye 0.00000, ugakomeza zeru paka zeru. Kubona ibi bintu byazavamo n'intambara cyangwa reka Bitavamo intambara se? Ahubwo reka ngere no hano imbere. Komeza jya wewe, wenda ko hari umuntu wakugwanaho, naho ubundi ngewe wapi. Imana y'u Rwanda, none ubaye ikimwa? Eh? Mufashe, njyewe mufashe? Fasha mani rwose. None se ahubwo reba hano de, ni weho se? Izina ry'Imana, ni weho? Nese bigenze bite? Mayi, nari ko mayi nkareba, nari nzi yuko nta bufasha wakenera. Noneho ndabushaka. Kandi waravuze ngo nkareba ushaka ko ngufasha, mwihutishe nkusonge ugende hakibona. Ya rwose, mbabarira, ndakwinginze, mbabarira, fasha. Ikintu ushaka ko ngufasha ni ikihe? Fasha rwose. Kukwihutisha. Ubufasha rwose. Uri kumva uri kubabara? Ndi kuribwa. Nyine nagukubita mu gahanga ugahita ugendera, wakongera kubabara se? Mu kuzimu barababara? Reka mbigutunganyirize. Rwose fasha, ndebe ko ugezayo rwose. None hajya jyama wewe, we ndakurangiza. Nta mikino ufite nawe. Ujye haguruka, zamuka, urahondobeye mwitewe. Zamuka nkufashe, zamuka nkufashe. Hajya ushaka ubufasha, hajya cyagiye wambwiye ngo iki? Nawe umeze nk'Imana, ngufasha abifashije. Ryari? Ibyo ntabwo bindeba, ibyo byajyari ntabwo mbishinzwe. Twahuye ryari se ahubwo? Wimbaza ubusa, ese kuntesha umutwe nkakubwira nkagufasha, nkakwihutisha gupfa kwawe, ngo n'ubundi ibyo ukeneye nta kindi. Oya, noneho ntabwo naba Wazi noneho ni Ibyo ngibyo urajya nkubwire rero, nanjye fasha uwifashije wana n'urwo uriho nyine. Imana, ibi ni byo wabyiteye. Nitwa Tarapu nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe. Kane kukazogera. Like. Share. Comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.